Wenda tujye kuri gospel nkuko twabivuzije kuduhugura kuri gospel. Gospel isobanura iki kuri wowe nk'umuntu wabyigiye wenda ufite experience runaka? Yeah, arakoze cyane. Gospel ubundi abantu benshi bayifata mu buryo bumwe. Hari ubwira gospel agahita yumva indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana. Yego. Hari n'ubwira gospel akumva ko ari ijambo. Rero gospel ubundi kera yakoreshwaga, ndavuga mu isezerano rya kera, ijambo gospel ryakoreshwaga nk'inkuru yahawe cyangwa se ubutumwa bwahawe umuntu kujyana, ariko ubutumwa bwiza bw'ubutsinzi. Shalom shalom, guhaye ikaze kuri Shilo TV. Nkushimire tubona umunsi kuwundi, kandi nkwibutsa gukora subscribe utarayikora. Njye nk'uko bisanzwe muri kumwe ni Jackie Flower. Uyu munsi rero nakwibaza se Jackie, nuhe mutumirwa yatuzaniye? Uyu munsi nabaza ni mukozi w'Imana, umupapa ukijwe kandi ufite byinshi, wize theology kandi afite byinshi agiye kutwungura kuri gospel nk'uko tubiba mu munsi kuwundi. Rero reka ndiye kubatera amatsiko, muhe ikaze atangiye twibwira tuguhaye ikaze muri Shilo TV. Jackie, arakoze cyane. Nkuko yarabivuze, ndi umupapa, mfite umudamu n'umwana umwe w'umuhungu. Yandi umukristo, ndi umukristo nakiriye Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza. Amen. Ni umukristo yakiriye Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwiwe. Ese papa, amazina yawe ninde? Ese muteranira hehe? Arakoze cyane. Nitwa Jacques Ruhora imbere mushonda, nteranira mu itorero rya CLT. Okay, ateranya mu itorero rya CRD. Muba muri Kigali cyangwa mu nkengero zayo? Arakoze cyane. Ngira ngo ni mu nkengero za Kigali, ntuye mu karere ka Bugesera. Okay. Ese Jacques Ruhora imbere ni umupapa ushima Imana w'umukristu. Ese mbere yo kugira ngo ube umukristu wari undi mu Jacques wundi, aho wenda watunyuramo mu buhamya butoya Jacques wa mbere utandukanye na Jacques w'ubungubu? Arakoze cyane. Bitewe wenda n'umwanya kino kiganiro gifite, ntago najya mu gusobanura neza byimbitse ku buhamya bwanjye n'iburebure bwa mbere ko nkizwa, ariko ndaza guca mu ncamake wenda mu magambo nk'atatu. Hanyuma Jacques wa mbere wo gukizwa yari umuntu utareba gutya, hari uburyo mwuka we yaraba yarahinduye abantu bakoroha. Nari akantu gato kirarira, numbaza icyo niraririranaga. N'uyu munsi ukimbaje ntacyo nabona, ariko nari umuntu nyine w'umwirasi, kuko numvaga ko ibintu by'agakiza numvaga ari ibintu by'abantu b'abanyabibazo, abantu bashonje, abantu nyine bababaye kandi babaguhaze nta na kimwe ubuze. Numvaga ko navukiye mu muryango ntago nigeze wenda ngira ibibazo by'ubuzima. Nkumva ko najyaga mu rusengero mu minsi mikuru, nabona abantu barira nkavuga ati buriya ni ibibazo bibariza. Urumva nari mfite icyo kintu cy'ubwirasi. Hanyuma ikindi ni bya bindi abantu benshi bazi kumva ko nta limite, bimwe by'abana wawe ushobora guterura ikintu ukagikubita umuntu, uburakari bwihuse, kuvuga nabi. Ndabyibuka ntarakizwa nabaga nabwira umuntu nabi akarwara ikizengere. Wagiraga hari umujinya wajya avuga ngo ni umujinya w'uburangindura nzuzi, sinzi ukuntu bivuga mu Kinyarwanda. Nagiraga uburakari bwinshi ku buryo ngira ngo iyo wankoreraga ikintu numvaga nduhutse ari uko ngukubise cyangwa se bigenze ukundi kuntu. N'umuntu ukurusha imbaraga kumva wamukubita. Wenda abantu bakurikiye kino kiganiro banzi kera ntarakizwa baranzi, hari n'abagifite ngira ngo ibikomere byanjye. Nari umuntu ugira uburakari bwinshi muri make budafite kontrole, ku buryo ngira ngo narakaye ngira ngo n'iyi mikoro nayigukubita. Ariko aho nakirijwe, icyo nicyo kintu ntajya nibagirwa. Aho nakirijwe rwose, sinzi ikintu wankorera kugira ngo numve ngize bwa burakari nk'ubwo nagiraga. Oya, nta nikibaho. Rero Jacques wakira ari umuntu urakara cyane, icyo ni kimwe. Icya kabiri, yari umuntu uvuga nabi. Nabikubwiye nabaga nakubwira ijambo kagira ngo maze nk'umwaka nditekereza. Numbaza ayo magambo yavaga, gusa ndabizi ko kabisa navugaga ijambo riri bibimba nka toni. Hanyuma ikindi nabikubwiye nyine, nari umuntu w'umwirasi w'umwirariri, ntazantu mbikura. Nkumva sinavugana n'uyu, sinarebana n'uyu. Mbese ukareba muri kuri levo imwe rwose, nkavuga ati nyine ngomba kuvugana na barunaka. Ariko aho nakirijwe rwose, mwuka wera yaramvunja mpindura undi muntu. Amen. Urumva ko ufite ibyo wakijijwe. Ese uyu munsi none hari umuntu wakwibaza ngo agakiza ni iki? Arakoze cyane.
agakiza nk'uko bivuze hari abantu benshi badasobanukirwa kandi nawe bivuga ngo yarakijijwe ese bamubaza ese cyo wakijijwe agakiza ni iki cyangwa se wakijijwe iki nagira ngo wenda n'abadukurikiye bumva kino kiganiro tugiye muri bibiliya gukizwa n'ukwakira kwakira nde Yesu Kristo none ukamwakira gute rero ukamwakira nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe kubera ko uwo Yesu Kristo tuvuga ni impano twahawe n'Imana ubuntu kugira noneho ngiduhindura abo tutari kubabo kuko mbere ya Yesu Kristo twari twaraciriwe hiteka ubundi twarabo kurimbuka bitewe n'ibyaha by'inkomoko twari twarakoze ariko Yesu Kristo aje ni nka gift Imana yaduhaye iravuga ati noneho Jacques iyi gift ntanze ni wemera kuyifata yego uzabukijijwe mu yandi magambo ukijijwe kuri bimwe wahozemo ariko ha ubundi bugingo buhoraho yego murakoze mbese umuntu akizwa bya bindi yahozemo ubwo ubu bivuye ubutandukanye nabyo ukinjira mu wundi murongo wundi yego rwose aba winjiye nyine mu nzira nawe urabyumva yo bugingo buhoraho ni salam okay wenda tujye kuri gospel nkuko twabivuzije kuduhugura kuri gospel gospel isobanura iki kuri wowe nk'umuntu wabyigiye wenda ufite experience runaka arakoze cyane gospel ubundi abantu benshi bayifata mu buryo bumwe hari ubwira gospel agahita yumva indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana yego hari n'ubwira gospel akumva ko ari ijambo rero gospel ubundi kera yakoreshwaga ndavuga mu isezerano rya kera ijambo gospel ryakoreshwaga nk'inkuru yahawe cyangwa se ubutumwa bwahawe umuntu kujyana ariko ubutumwa bwiza bw'ubutsinzi kera murabizi ko mu isezerano rya kera ubwami bwateraga ubundi bwami hanyuma iyo ubwami bumwe bwatsindaga ubundi bahitagamo umuntu bajyanira ubutumwa bwiza iwabo ku nkomoko mbese rafite umuntu batuma yego bakamuhitamo mu bandi bakamubwira ati genda noneho batubwirire ko twatsinze bashingiraga kuki bahitamo umuntu ntago wenda bibiri bisobanura ngo bashingiraga kuri iki gusa nawe ubishyize mu nyurabwenge umuntu utoranywa kujyana message umuntu budasanzwe ushobora kumubwira ngo ugende ubabwire ko twatsinze yagera mu nzira akajyana message batamuhaye akagerayo yihinduye ngo twatsinze ariko hamana cyangwa se twanatsinzwe bafataga umuntu w'umwizero hanyuma rero ni mu isezerano rya kera mu isezerano rishya rero icyo twita gospel ni ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo mu yandi magambo ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo ibitari ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo that's not gospel ubibwirwa n'iki noneho ngaho hanyuma rero ikibitubwira nyine ni ikinyarwanda nyirango gisobanutse ni message urimo urajyana ubwira abantu kuko gospel nyine ni message ujyana ntago ari ikintu ho gumana ngo cyicarane hari n'abantu rwose bafata iby'Imana bakabigira ibya nyine nk'ababihawe kugira ngo babigumane oya agakiza ni ikintu twahawe n'Imana kugira ngo tugende tugiha abandi jake muri make ngende naragihawe kugira ngo nkimenye nk'enjoying ngisobanukirwe ngishyira abandi ariko hari abantu bakigumana rwose ukagira ngo njyewe singiye kwivanga muri biriya nibyo bapasiteri oya ubutumwa bwiza subwo abashumba subwo abaririmbyi subwo abadiyakoni cyangwa abaprotokoli ahubwo ubutumwa bwiza nubwo wabwakiriye wa muntu umenye ubutumwa bwiza akabwihererana njye namwita nk'igisambo buriya niwe abantu bikubira nyine niwe muntu udashaka kugabura ibyo yahawe abirye abinywe abyenjoyinge kandi ni ikintu Imana yaduhaye ngo nuko mugende namwe mubihereza abandi mubwirize ubutumwa bwiza wenda aho kuri gospel ubona igamije iki nihe sura yindi bishaka gutanga mu bantu yego hanyuma icyo gospel igamije ngira ngo twabisobanuye ni bwa butumwa bwiza twebwe twakiriye twahereye kugakiza Yesu Kristo twaramwakiriye yego twabakijijwe turakijijwe noneho icyo twebwe tujyana nicyo twitiye ubutumwa bwiza cyangwa si inkuru nziza gospel message nziza njyanye ni iyi nuko njye unakijijwe hari uwatanzwe kugira ngo njyewe mpabwe hanyuma icyo gospel igamije ni ukugira ngo babandi itarageraho kuko Imana bibaho ku Imana yimanukira ikibwirira umuntu agakizwa nk'ibyabaye kuri Pawulo Sawuli ngira ngo wakera uramuzi hanyuma rero iki Imana iba yakoze gospel kigamije no kugira ngo njyewe ngende nyibwire undi ayakire nawe ahinduke undi ayibwire undi noneho tuze kugera kuri cya kintu cyo
twasigiwe kugira ngo tubwirize ubutumwa bwiza ndavuga bizera muri make kigamije ni impinduka transformation gukura wa muntu wari waraciriwe hiteka akinjira mu bundi buzima bw'umudendezo ndumva ari yo ese ubona bikwiye muri ibi bihe hatangwa gospel nyayo y'umwimerere yakagombye gutangwa nkuko bikwiye yarakoze cyane ngira ngo wende impamvu bimbajije nawe nk'umuntu w'umunyamakuru umaze kugira ntararibonye mu itangazamakuru urabibona mu byukuri gospel iriho ubu ngubu narindimo nkubwira gospel ni nka gift twahawe tuyihabwa n'Imana muri make uri buze kumbabarira wenda ninza gukoresha amagambo akomeye nta kibazo iyi mpano ni impano y'agakiza Imana yahaye Jacques sibyo irayifunga irayidesigning iravuga ngo iki kintu iyi mpano ngiye guhereza Jacques nayakira azakizwa wose Kristo yatanze Kristo aramuduha arapfa noneho nange ngira gute ngewe ndamuhawe kumuhabwa naramuhawe kugira ngo simbyihererane iyi mpano ni nyakira hari impinduka izagira ku buzima bwanjye hanyuma impano nange zagenda nyihereze Jacques nyimuhaye ifunze uko Imana yimpaye ko ugomba kuyimba bwa butumwa bwiza ijambo ry'Imana ravuga ngo ntihakagire icyo twongera yego cyangwa se ngo tugabanye mu yandi magambo ku mpano twahawe n'Imana nta kintu tugomba kongeraho cyangwa kugabanyaho reka nigarukire muri gospel ariko gospel uyu munsi Imana yiduhaye ifunze nk'igikado noneho kubera ko wenda ngewe nzi uko abanyabugesera bameze ninjya gutanga message ninjya gutanga ya gift Imana yampaye ndabanza nkureho kano gashuko mvuge ati rero abantu barunaka reka ndike gukoresha wenda bataza kumva ko hari umuntu ndi kuvuga oya n'urugero nakoreshaga kubera ko bariya bakunda ibingi kubera ko bakunda fire bakunda ibintu bishyushye bakunda ubuhanuzi nimbijyana bimeze gutya ntago bari bubigenjoying kankureho kano wabyumvishe ya gift Imana yaduhaye ko ntangiye kuyidesigning nshingiye ku bwenge n'ibyo mbona noneho nkuyaka ngaka nahura n'umuntu wa terero iyi gift nyishire runaka sinaje kuri Shilo TV kugana amagambo y'Imana hanyuma atikuraho naka ngaka nibwo biri buryohe noneho gospel uyu munsi harahiri y'umwimerere nkuko biri mu ijambo ariko harahiri abantu bishyireho ibyabo barabihinduye niba ari umuhanzi akavuga ati wenda muri kino gihagezeho turirimbo twa slow naga abantu bakibaza mwuka wera ati se nicyo ukeneye kuma kugira ngo njyane muri make gospel ntago ari ikintu we witekerereje ni ikintu wahawe ugomba kujyana uko wagihawe ariko nyine benshi baragihindura uko babyumva bitewe n'ibihe ati muri kino gihe ntago waririmbira Imana wenda utebeje nk'uko ntebeje atugomba kuba bimeze gutyo wambaye kajipu cyaka gift cyangwa se ya gospel turi kuvuga ntugire icyo wongeraho ntugire icyo ugabanyaho mbese utange message nk'uko yiha n'ese niki gituma abantu bamwe na bamwe nk'uko uvuze ko ashobora kuba avuga ati Imana impaye message kuri Jacques nitange urugero ariko kumva ko iby'Imana yakubwiye byuzuye ugomba kunshikiriza utabima nk'uko bimeze aho kumva ko Jacques nimubwira ko agiye kubona imodoka nibwo azumva message vuba ese ubona ari iki kibitera gituma abantu batanga ibihabanye cyane iby'Imana iba yabahaye kugira ngo babigenere abo bagomba kubiha Jacques urakoze cyane impamvu ibitera ndaza kuvuga mu buryo bubiri impamvu ya mbere hari abantu biyita ko bahawe iyo gift ariko batarayihawe bishingiye kuki wenda ngewe mbonye ko Jacques Imana yamugire neza mu impano yo gutambutsa ubutumwa bwiza mu buryo bw'ijambo Jacques arabuvuze abantu barabwakiriye abantu barakijijwe itorero ruzuye abantu baritanze kubera ko n'umurimo w'Imana ejo muye na Jacques arimo aragenda muri Range Rover kandi Jacques ya message yarayihawe tujyane neza noneho nange nkicara hariya nkicara igikondo nkavuga atari ko Jacques buriya sitwiganye cyo ni kimwe cha kubunda arandushiye ibintu yirwa avuga ngo nagakiza urangiye sina cyambire ndamurusha umuntu ndamurusha kuvuga ikindi wenda ndamurusha amafaranga ikindi wenda ndamurusha n'ahantu nkomoka haranakomeye wenda mfite n'ijambo yego nawe akagenda muri ya shusho abantu benshi badashobora gutandukanya iyi mpano akagakiza n'induga afite cyangwa n'indutagafite wabyumvise noneho wa muntu azajya afata ibintu yakuye ahandi abitera uko biri abitange cyangwa se agishyiramo ibyo kugira gusa ngo biryohe ariko ya gospel kagakiza atagafite wo ni umuntu umwe
wamwumvisha uwo muntu ni umuntu witira ko ibintu yabihaye kandi atarabihaye muri make uwo muntu ni ibyo mbidina vugaga n'umujura mu murimo w'Imana akenshi unasanga wenda bikora kubw'indamu nibyo navugaga yego tubivuga uko biri aha yabonye Jacques II muri Range Rover muri make ya Range Rover kugira ngo Jacques ayibone ni ya mpano yahawe n'Imana hanyuma Imana imuhumugisha ibyo ni ibintu biri muri bibira n'abakozi b'Imana Imana yagiye hano ubwami tureke ni modoka imwe nawe akavuga ati nange mbikoze kuri ya modoka nayibona kimwe nta gakiza afite kabiri naye ya gospel nayo nta yazi ni ibintu arimo aragenda agasoma akeditinga akavuga ati nabivuga gutya Jacques yabivuze gutya nge nakongera ngakubwiye kugira ngo biryohe yego hanyuma undi wa kabiri nawe ni wa muntu wabihawe ariko muri kwa kubihabwa ahuriramo n'intambara zimutera ubwoba cyane cyane z'ubuzima kuko guhabwa ya mpano y'agakiza na ya gospel tuvuga kwisobanurwa na mwuka wera ntaho bihuriye n'ubutunzi yego hanyuma ubuzima bw'isi buno tubamo bwa buri munsi bwamara kumukubita akavuga kose buriya buriya Jacques nubwo Imana yambwiye ngo mubwire ngo nibigende gutya ariko reka mbanze mukubitiremo ko Imana imuhaye imodoka ni ka kandi navugaga ya message Imana yaguhaye uranayitambukije kuko ariko hari akandi wiyongereyeho Imana itakubwiye ubwo si cyo gihe ja wenda ngo uce mu ijambo gato ese icyo gihe ya message nkuko aba yayihawe ari kugira ngo biryohe nyine binyure mu matwi nyine biryohere uwari kuyiha icyo gihe ya message ntiti bimfa busa cyangwa urakoze cyane nibyo nasobanuraga wenda n'abatwumva iriya message ntago iba ikiri gospel gospel tuvuga ni ntugire icyo wongeraho ntugire icyo ugabanyaho kijyane kwa kundi na kiguhaye wakongeraho 0 nibice 000 that's what ukije bawongeyo wakongeraho wagabanuraho icyo gihe ntago iba ikiri gospel impamvu rekanye kubwira impamvu itaba ikiri gospel kuko umuntu ashobora kubyumva akabyakira mu mutima we noneho si nkubwiye ngo Imana iguhaye imodoka ngo mu kwa 12 turimo kwa kangahe turimo kwa 7 reka mu kwa 12 bigere nta na moto uragera icyo gize agenda uvuga ngo Jacques niki numutubuzi numutubuzi rumuteka mutwe niyo mpamvu rero gospel ntugire icyo wongeraho ntugire n'icyo ugabanuraho nimba Imana imbwiye ngo tangira wige Imana irambwiye ngo genda wiyandikishe utangire wige genda utangire wige ntabwo mubwira ngo tangire wige ariko Imana irambwiye kandi nta kandi ndakubwira gutyo uzabitegereza kandi ubibone niyo mpamvu gospel ya kera abantu barakizwaga ba Pawulo barigishaga 3000 umunsi uko bavugaga ubutumwa bwiza bw'umwimere ntacyavanze akabivuga uko biri abakomeretse bagakomereka hari n'umwe nyinshi tuzizafunzwe izindi zarabambwe izindi zarakubiswe kubera iki bavugaga bwa butumwa ugukomeretse ariko ejo buzakomora ariko uyu munsi ugukomeretse ariko kandi nsigirize kugira ngo Jacques adakomereka cyane akava mu itorero mbese ni ukwanga gutanga ibintu uko biri byuzuye kugira ngo mutamenye ukuri ukaba wava muri ya nzira naza kumubwira yari umudiya ko ni mwiza niwe waturaga amaturo menshi yego nimubwira gutya Jacques akose buriya Jacques nagenda kubera umukristo mwiza nzakuraho undi muntu umeze nka Jacques nibyo biriho rero ibyo akukorera ku balancing gutya uwo muntu ndimo ndavuga ariko nawe yarabihawe yego na message yayihawe ariko nakiyongera akajya mu mubiri nk'umuntu reka nsigirize akawenda Jacques nimubwira ko nyuma y'ibyo agiye gucamo Imana izamugirira neza araturiza ahandi ariko ntago ari by'Imana Imana yambwiye ati mubwire a Imana ivuze a rero ntago ivuga ngo ayongereho nabyo yego ndumva birakomeye cyane birakomeye wenda twihuse nuwe butumwa wenda waha tukiri kuri gospel waha abahanzi ba gospel ugahana aba pastor ndetse n'abakristo muri rusange uburyo bagomba kwitwara uburyo bagomba gutanga ya gospel y'umwimerere nkiyahozeho mbere hose nibyo nandi munsobanura ubundi gospel reka tuze no kubivangura gato ibyo abantu bitiranya hari abantu benshi ushobora kubwira ababwiza no kuri ko bitwa ko baririmba gospel ariko bataririmba gospel yego cyangwa se akaba aririmba gospel indirimbo imwe akaririmba ni gospel indi ndirimbo ikaba atari gospel ariko wagakomeza akayita gospel kubera ko ni umuhanzi uririmba indirimbo zihimbaza Imana ukiraho gato wenda nguce mu ijambo gato uravuze ngo hari igihe umuhanzi aririmba indirimbo akayita gospel kandi atari gospel ese Jacques indirimbo ya gospel ni ya indi wenda uba wasomye bibiliya ukavanamo ya mirongo wenda zaburi 23 ukarimba zaburi yose ubwo niyo yitwa ko ari gospel ese ntagushobora kuba waririmba indirimbo kandi igakora ku marangamutima y'Imana ni gute wowe ubyumva ushingiye kuri gospel urakoze cyane wenda nitwumva gospel ntituze kumva umwana gusa twumve na se twumve na mwuka wera kuko
Kristo arimo Imana arimo na mwuka wera icyo ndimo mvuga indirimbo ya gospel nkuko twatangiye tuvuga ni indirimbo irimo ubutumwa bwiza bwande bwa Yesu Kristo Imana umwana mwuka wera duhinira aho ngaho hatatu none hari uburyo umuntu aririmba indirimbo yamaranga mutima wenda reka ngo urugero ashobora kurimba ndanezerewe ndishimye sinzi kuririmba wenda n'abadukurikiye bitaza kubatera ikibazo ndanezerewe ndishimye yego tujye tubona mu nsengero umuntu agahimbaza ndishimye ndanezerewe ndishimye natugize ndanezerewe mu byukuri that's not gospel kwishima no kunezerwa iyo ntago ari gospel none umuntu ayishyira mu muziki kubera ko asanzwe aririmba gospel bwa butumwa bwiza bwa Yesu Kristo naye tukayita gospel gospel ni yandirimba irimo ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo nyuma y'ibyo ngibyo si gospel eda ni indirimbo yo kwishima yamashimwe cyangwa se ni indirimbo yo kuririmbira umuntu runaka ni indirimbo umuntu yakugiriye neza yego rwose mudamu wanjye niba ngiriye neza nshobora kumuririmbira message waha aba pastor ndetse n'abakristo muri rusange kuri gospel nibyo nari nakubajije okay arakoze cyane wenda reka mpere kubashumba abashumba ngira ngo numutwe nibo akenshi mu bakristo bareberaho hari urumodo ubutumwa wenda nagira ngo mbahe wenda n'abadukurikiye cyane abazakurikira kino kiganiro nibatange ubutumwa bwiza nkuko buri muri bibiliya bareka kwiyongereraho kuko niko ijambo ridutegeka ngo nitwongereho cyangwa tugabanye bareka kwiyongereraho bitewe n'amarangamutima cyangwa nibihe tugezemo ati rwose ngewe mu itorero ryanjye mushobora gukora ibi ngibi oya bikore uko ijambo ribivuga ikindi imana iyo hamagaye umuntu niyo mutunga ntago umuntu atungwa n'abashumye oya hari ababyitiranya rimwe na rimwe n'abashumye batagira icyo bakora akavuga ngo ubundi akajya n'abakristo abashyira mu nzego hari abakristo bicara imbere hari abicara hagati n'abicara inyuma bitewe n'uburyo umeze kumufuka ndagira ngo mbaye message imana yaguhamagaye ni igutunga ni kumenyera ibi kuko ni bibiri bibiriko hari uburyo imana yagiye itunga abakozi bayo bagiye bayikorera ubwo n'ubutumwa bwa mbere hanyuma ubutumwa bwa kabiri ukuri mufite ndabwira abashumba abari ko mutanga kuko buri hari ababizi nk'ukuri ariko batabitanga niki gituma batabitanga rero Jacques ni cyakindi narindimo ndasobanura nyine ntaza kubabwira bakanshiraho none abantu bakajya bavuga ngo ntago nahamagawe buriya guhamagarwa ntano bihuriye n'umubare w'abakristo tunze Jacques uzi ko buri ushaka kuba ufite abakristo 50 ariko warahamagawe undi akagira igihumbi ariko ari frappe kubera yandamo bya bindi akagira igihumbi ariko icyuka mbatwike dutwike nagira mbabwire ngo mutange ukuruko mwaguhawe hari abashumba rwose muganira mfite inshuti z'abashumba benshi akaba afite ukuri rega buriye ubabwiye biriya Jacques ntubibona uko bimeze ati kuri koze si ngombwa ko kuvuga ati nzajya mbabwira ariko mbabwira biriya ariko hari ukuri mfite nzajya ngenda nkubabwira aho gake wabyumvishe benshi rero naho bakomerekera ugasanga n'agakiza k'umwimerere ka kandi tuvuga siko bafite iyo ni message ya kabiri hanyuma message ya gatatu nagira ngo nyine mbabwire babashumba umushumba ntagajya imbere umushumba ajya inyuma ndavuga ku mushumba w'inka iyo umuntu aragiye inka urayibwira toya wijya hagaruka jya ku murongo ubuze ifite imwe kubera ko hari umusaruro zizaguha uzazikama yego zizabyara ariko hari abashumba bafata intama baragiye bo bakaba intama ahubwo ugasanga abantu bo bashumba abashumba bakajya imbere aho bashumbye bakajya inyuma bise bakasanga ari bo bari munkurikire ngiye cyangwa gutuje cyangwa ngo buri mushumba w'inka agiye imbere y'inka Jacques inka se buri yazajye nicyo kibazo ashobora kuzagera cyangwa ngo ntanka nimwe kimuri zageze zose zica ku ruhande zikagenda nuko amatoro menshi agenda ukumva ngo itororo abakristo bashizemo kuko umushumba yagiye imbere kandi umushumba agiye inyuma y'abakristo akababwiye ati tugende aho mbajyana ndahazi yego kuko warahazi nyine hari uburyo imana ihamubwira n'ijambo ubwo ni ubutumwa bwa gatatu n'abashumba abakristo rwose mubafate nk'intama muyoboye apana nyine kubatwara uko ubyumva n'amarangamutima n'ibihe tugezemo abakristo n'abantu nyine ugomba kurera uko umwuka bikubwira yego umuhanzi wa gospel se ubona ashobora kuba yajya kurimba mu kabari ntabe wenda yatandukiriye babe banamuhagarika bavuga ati yaguye kuko yagiye guperforminga mu kabari kuba yagiye guperforminga muri hotel runaka ese wowe ubona gute Jacques arakoze cyane
wenda ninza kubivuga bitewe n'uburyo abantu bagenda basobanukirwa ijambo arushaka kubivuga kuba ngo Jacques yaguye ariko buri butumwa bwiza ntabwo ubutumwa bwiza rwo kujya mu rusengero gusa uzi impamvu ubutumwa bwiza buza mu rusengero nuko ubutumwa bwiza ijambo uko rivuga duhure na bene data duhugurane impamvu tuzano mu rusengero gusenga ndavuga nka Shilo muza hangana kugira ngo muhugurane ibyo muhuguranye mu bijyane hanze hanze ni ni mu kabari yego ni muri hoteli yego ni mu modoka ni handi dutuye muri karitsi rwose umuhanzi wa gospel rwose umwana wanje nabo muhanze rwose azagenda aririmba mu kabari ataye kuri wowe ubona nta kibazo kuba yagenda akaririmba indirimbo ya gospel mu kabari cyangwa muri hoteli runaka cyane cyane yagenda akaririmba kuko hari niho ntihazakura abantu kuko akenshi abantu bibwira ko gospel irimbirwa mu rusengero gusa mu rusengero naho guteranira kugira ngo duhugurane hanyuma ibyo twahuguranye tubijyane hanze ntagara aho kwicara ngo tubigumane ababikora gutyo nabita ibisambo kuko nuko byihererana bibituryohere gusa wenda kuba hari abantu bavuga ati umuhanzi wa uririmba secular music nabakire bafite amafaranga ugasanga umuntu uririmba gospel hari ababa wenda bakavuga ati nkuri yamaze igihe muri gospel ariko nta kintu kimwe afite mu bifatika bigaragara ugasanga abantu bari mbese navuga ku gucimanza ukuntu bavuga ati abantu baririmba gospel ntago bafite amafaranga ugasanga abantu baririmba ngo sekira bafite amafaranga ese wowe ubona ari nk'iki kiba kibitera hagati aho ngo kugira ngo abantu wenda bagire kuba bavuga gutyo ya murakoze cyane reka nkubwire kuri icyo kintu abantu benshi barakibaza Jacques twebwe dukijijwe ndavuga abakijijwe n'abari mu rusengero biyita ko bakijijwe nabyita ko turi selfish kubera iyi mpamvu umuntu arumva ko umuhanzi wa gospel agomba kuririmbira ubuntu niba namutumiye umuntu akava icyangugu agatega wenda yanagira neza akamuhereza ati iki ngo yakoreye umugisha ngo yakoreye umugisha cyangwa se wenda niba ari itangazamakuru katuvuge wenda nk'irirya gospel akumva yamusura yavuga ijambo kuri televiziyo ngo cyangwa akumva ni gospel twe tukumva nyine iby'Imana nkaho byose ni free n'ubuntu ariko abantu bo hanze icyo baturusha ababizi ugiyibona no mu mahuko ubona umuntu yatangira kuririmba ukabona baraza baramukora baramuhereza mu mufuka barabizi ko hari icyo yashoye hari icyo nagomba kunguka niyo mpamvu abantu benshi b'abahanzi ba gospel mu nsengero ni imyumvire y'abakristo bakabibafasha bakabateza imbere bakamenya ko hari icyo bashoye bakumva ko ari ikintu kigomba kubatunga ya ndumva ariyo mpamvu nuko abakristo batarasobanukirwa neza agaciro k'abahanzi ba gospel bumva ko ngo ari iby'Imana bumva ko ari ugukorera ngo wakoreye umugisha ngo Imana iguhe umugisha hari n'ababivuga nabi ngo ni impano wahawe ku buntu ugomba gutangira ubuntu ariko umuntu yafashe umwanya yakoze practice yajyanye indirimbo ze muri studio na amafaranga yakoze amavideo na amafaranga uriya muntu tugomba kumushyigikira rwose wenda turi kugana ku musozo hanze hari abantu Imana ibarahaye impano yo kuvuga mu ndimi y'ubuhanuzi ariko nkawo wize teoloji urumva ufite hari byinshi bawarize hari abantu hanze aba bavuga ati ibyo bintago Imana ibyemera ntabwo mbese ukumva burese aratangaho ubusobanuro bwe uko abyumva ese niki wadufasha ndakugira ngo ufashe abantu bamwe na bamwe basobanukiwe ko abantu bavuga mu ndimi abantu berekwa koko bafite umwuka w'Imana muri bo arakoze cyane hari aho nigeze kujya ntari buvuge noneho umuntu avuga mu ndimi arangije ne wari kwigisha arangije atangiye kwigisha aravuga ngo mwebwe ururimi navuze ntago mwarumenye kubera uru n'ururimi ruvugwa mu ijuru which is not true ntago ari byo ururimi ruvugwa mu ijuru ngo ururimi rw'ijuru mbese yarageze ni nkuko yaramanuriye muri make yararimo ashaka kutwumvisha ko hari ahandi hantu yageze ururimi mu ijuru bavuga araruzi ntago ari byo ati mpamvu wenda ndibuze gukoresha icyanditswe ntago twagiye muri bibiliya cyane ariko ibyakozwe n'intumwa kabiri duhere ku murongo wa mbere kugera ku murongo wa munani harabisobanura ngo intumwa zari mu mwanya umwe mwuka umwe ngo ni ukumurera abatungura avuye mu ijuru arabamanukira ariwe mwuka wera nuko ngo buzura mwuka wera ngo buri wese ahabwa ururimi buri wese atangira kuvuga mu rurimi rwe noneho hari abanyamahanga benshi bari buzuye aho ngaho ngo baratungurwa cyane abantu ko numva bari kuvuga mu ndimi z'iwacu wabyumvishe z'iwacu babibwiwe n'iki mu yandi magambo kuvuga mu zindi ndimi ni ukuvuga mu zindi ndimi ushobora kuzura umwuka Jacques wahita uvuga igishinwa cyane
bita biza automatically bitikora cyane rwose ukuzura umwuka wera wari mu bushinwa yatangira kwigisha mu gishino ibyo nibyo wango n'indi miduhabwa na mwuka wera n'izindi ndimi ntago ururimi rwo mwijuru benshi niko byumva ari kururasa ururimi rw'ijuru noneho muri mwuka mwashobora kubisobanura ushobora kuzuzwa ugahita uhabwa kuvuga igifaransa utarize ngiye mfite temoignage y'abantu nzi Bose akavuga icyongereza atarigeze ajya no mu binyoni rya shuri twita mu binyoni ryo hasi. Urumva kuvuga rero mu zindi ndimi ni izindi ndimi duhabwa na mwuka wera kuzivuga ariko tutarazize. Mu yandi magambo mwuka arashobora kumanukira ugahita ugraduatinga mu cyarabu. Gwetangira kuvuga icyarabu. Azina mbibona byanditse nkaba nta nabisoma. Ah rwose ku buryo no kubisoma udashobora kubisoma ariko ukabivuga. Noneho uraho ngaho uzi icyarabu. Niyo mpamvu ijambo rivuga ko niba utari kumwe nubasha gusobanura ibyo uri kuvuga kiza kuceceka ko niwe byungura bya bindi wabihawe ariko niwe biri kungura ko ni message mwuka bari kuguha yo kuvuga ariko ushobora kuri kumwe n'umuntu uri mu gishinwa uzi gishinwa wavuga igishinwa gatangira gusemura mwuka bari aravuze ngo bizagenda gute ariko atarimo there is no need rwose yo kuvuga kuko abarimo babyumva ntacyo bibungura niko ijambo rivuga okay wenda turugana ku musozo turagushimiye ku mwanya waduhaye ariko nago twakurekura gutyo turifuza ko watubwiye nk'umuntu wize theology nk'umuntu wabaye mu buzima bugiye butandukanye nk'umuntu wavuye mu busore ukagera mu bupapa turifuza kumenya nk'akantu hari ukuntu umuntu abari akoze utuntu twinshi dutandukanye mu buzima uyu musore turifuza kutubwira akantu Jacques wa kera akantu yigeze akora kakadega kakaba mbese utajya wibagirwa n'icyo gihe wenda cya theology nk'akantu wabari yigeze akora mu kigihe cyose wigaga Harakaho ntajya nibagirwa mu bwana bwanje nakantu nigeze gukora n'ubu ngubu iyo nkibutse nase buriya cyagiye buriya naratekerezaga byari bimeze gute kera nkiri umwana ubu ngubu ntago nkikunda ibintu by'amasukari nakundaga isukari cyane hanyuma mu rugo bajyaga bagura isukari bakayibika neza ku isukari yarahendaga ngo barayihisha niko tubyi babayihishe barayihisha noneho baragenda barayihisha hanyuma nari mugufi ahantu habaga akabati karekare ndagenda mfata gatablet tumwe twakera dutoye ubu ntago nkitubona ndurira noneho ndangije kurira ndagerageza kugikurura byari mu bino bintuza bya nido binini niho bayisukaga noneho njya gufata kugira ngo nkimanure nuko noneho ndangije ndakurura nkuruye kiramanuka isukari yose imanukiraho noneho numva birancanze ndavuga nimba ndapfuye icyo nakoze nahise ntangira kwirwaza ndirembya noneho ngera mu cyumba numva umukecuru araje yinjiye mu cyumba weti bigenze bite ntago mbizi kumbe nahise ngenda njya mu mashuka uko narindi kumbe isukari yamanutse nari nambaye uniforme nari mvanye ku ishuri isukari ijya mu mifuka mu mutwe hose mita nipfukira n'abantu ndarwaye nuko araza bya nyenze gusa narwaye nose isukari ko nsize hano bimeze n'indu yimenye nawe nago mbizi arambwira ati iyo si isukari yari hari hano hose nuko inkoni nakubiswa uwo munsi ntago nongeye kuzikubitwaho kwa ntago njye nkibagirwa nari nigize umunyabwenge kandi nari nkiri umuswa cyane ya urumva ko ubwo se umwana wakoze akanwa ko ngako nabwo wamukubita kandi ari wa yagakuye umwana wanjye rwose nzamurinda inkoni kuko ntago ari nziza n'ukuri zivuna igufa ntago zivuna ingezi nzamuhanisha ubundi buryo butari okay Jacques turagushimiye cyane ku mwanya wa Shilo TV kandi n'ikindi gihe tukwifuje tugukeneye turizeye ko tuzakubona nihe message wenda ubutumwa wabwira abantu bagukurikiye kuri uyu mwanya kuri Shilo TV ya icya mbere nagira ngo nsabe abanyarwanda n'abadukurikiye babanze bakore subscribe ni televiziyo nziza ya Gikristo bajya babona message bagenda bacishaho ku banyarwanda uko ikiganiro kirangiye urabibona iyo wakoze notification mu buryo bworoshye hanyuma ubundi butumwa naho abanyarwanda n'abakristo nibafata umwanya ebishakira Imana Imana ntago tuyihabwa n'abandi kuko wa mugozi kimwe cyari kiriho cyakuweho kugira ngo buri wese yigerere twitegereza ko message tuzayihabwa n'abashumba n'abapotre oya Imana irahari wayishaka wayibona yakubwira yakuganiriza twifata ibintu by'Imana ko ari by'abantu bize theology wenda cyangwa se baririmba gospel oya
iby'Imana byemerewe byahawe buri wese uziza Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza nibwo mutazayoba benshi barayobye babuze ibyabo barambuwe n'abeskro abateka mutwe dushaka Imana barakomekeye ahantu mu nsengero benshi barakomeretse ingo zirasenyutse Jackie abantu baratandukanye kubera ubutumwa bupfuye bw'abantu bateka mutwe bashaka ibya indamu gusa nagiye mbabwire ngo mushaka Imana nayo izabegerira hari urakoze cyane Imana iguhe umugisha urakoze cyane ndagushimiye twabanye kuri Shiro TV nkuko bisanzwe nongeye kugushimira mbikuye ku mutima ngiye ari Jackie Flower nkwibutsa ko wakora subscribe tukabana umunsi kuwundi Imana iguhe umugisha ndabakunda.